Bakunzi wa Shenge TV nongeye kubasuhuza. Nari mbakumbuye cyane mutambona kuri kamera za Shenge. Ariko ndagarutse mbazaniye inkuru yo kumva kugira ngo igira igukura naho ikugeza. Ni Master P nkuko bisanzwe. Turi mu karere ka Kirehe ahantu twasuye umukozi w'Imana, Imana yarokoye, yaguye mu musarane wa metero 20. Muraza kumubona ni muzima, ari amafoto ye twabonye afite igisima. Mbega yatubwiye inkuru yamubayeho cyangwa se yatubwiye ubuhamya bw'uko byamugendekeye twumva, ntago namwe mwahishwa ayo magambo meza cyangwa se ubwo buhamya bwiza, kugira ngo bugire aho bakura naho bubavana. Ntabatindiye rero ndagira ngo mubashyikirize atangira abaho ubuhamya, aratangira twibwira atubwiye n'uko byamugendekeye. Yesu nashimwe cyane, ndabasoje mu izina rya Yesu. Amazina nitwa Dusaba Imana Eme, mfite imyaka 22. Ndumwe mu bantu Yesu yagiriye neza, ndumwe mu bantu Yesu yakuye kure, ndumwe mu bantu Imana yagira ikizere ko bongera kubaho. Ndashima Imana cyane yuko yandengeye kankiza urupfu rutunguranye ku itariki 12 z'ukwezi kwa 9 2019. Imana yankoreye ikintu kidasanzwe cyangwa se yankoreye ikintu gikomeye cyane. Narabyutse ari mu gitondo, ariko mbere yaho nari nagiye gusenga ku musozi w'i Horebu. Mana irangije irambwira ngo mwana wanjye ndashaka kukwereka ko ari njye wakurinze, kandi ndashaka kukwereka yuko ari njye wagufite mu biganza, kandi ndashaka kukumenyekanisha hose. Ndangije ndavuga ni Mana urakoze cyane, nanjye ntangira kwishima ngira ngo ni ibintu byaho ngaho. Ndangije ndataha, maze gutaha nari ndi mu murenge wa Musaza muri aka karere ka Kirehe, Nyarubuye. Maze gusubira Nyarubuye mu kagari kaho ka Nyabitare, hanyuma yaho nagiye ari kwa gatandatu. Ariko barambwiye abakozi b'Imana ngo ujye usenga cyane ufite impanuka. Ndangije nkajya mbwira Imana ngo Mana kuba ndiho ni ku mugambi wawe. Narakomeje ndasenga, ariko bene data nshuti z'umusaraba ndajya ngo mbatangarize ngo nacyabuze umugambi w'Imana kuzura. Kondo byabaye aho ngaho ndakomeza ndasenga, kubera yuko nakundaga igare wati ntabwo nzongera kugurira ku igare, shobora kuba ariko ryo rizantera impanuka. Hari ku munsi wo kwa kane ndabyuka mu gitondo, maze kubyuka mu gitondo nko mu masake ndumuntu arampamagara ambwira ati yeme usenge cyane uyu munsi Satani yagusabye. Ndangije nawe se Mana undengere unjirire neza, ariko ndagira ngo mbabwire yuko amatwi ari mu rupfu niyumve ihoni. Yesu nashimwe cyane. Narabyutse ubwo ngubwo muri ako kanya muri ayo masaha ntago nigeze nsenga, nahise mfatwa n'ikintu cyo kujya kwihagarika bitunguranye ntateguye. Bimaze kugenda gutyo nagiye muri tuwarete, maze kujya muri tuwarete nagiyemo saa 11:20 ndagenda. Amahirwe yanjye ni uko nari nambaye ikabutura, nza ko nambaye ikanzu cyangwa se nambaye ijipo, hari ukundi kuntu byari kugenda. Ariko ndagira ngo mbabwire ko cyangwa se mbatangariza yuko rata Imana data ifite ukuntu igiye gutegura, ugiye guhura n'intambara runaka cyangwa ugiye guhura n'urugamba runaka. Nanjye rero Imana yaranteguye, irangije irabimenyesha, nambara ikabutura mu gitondo ndabyuka njya kuri tuwarete bisanzwe. Maze kujya kuri tuwarete nagezemo mu by'ukuri nta kindi cyure nagakora, sinari nakiyambura, nabaye nyikataho njye kwitegura. Ndangije ntago nzi ngo naje kugeramo gute, naje kumva tuwarete indi dukana hirya no hino, ni hari ahubwo ahantu narindi niho haridutse. Yesu nashimwe cyane, haleluya haleluya. Mana ndi kuvuga ntago nayumvanya abandi, hari abantu bajya bavuga Imana bumvanya abandi cyangwa bakopeye ku bandi, ariko njye ndavuga Imana nabonye. Yesu nashimwe cyane. Ndagira ngo nkutangarize urukumva ibi ngibi, ntago ubayeho ku mugambi w'umuntu, nta nubwo ubayeho ku mugambi w'abarosi, nta nubwo ubayeho ku mugambi, ahubwo ubayeho ku mugambi w'Imana. Yesu nashimwe cyane. Ngo naje kwikanganikanga aho ngaho ndi, maze kujyamo nibuka ko Imana yambwiye yuko ishaka kundi, ndashaka kunyereka yuko ariyo inyirinda cyangwa se ariyo inyifitiye. Namaze kugeramo ndangije ndeba hasi, ndeba hejuru, ndeba hirya, ndeba hino, guhita niyakira ahantu nari ndi, numva birangoye cyane. Nta muntu wari uri kundeba. Bene data, kugwa muri metero 20 ni ndende cyane. Yesu nashimwe cyane, haleluya haleluya haleluya. Yesu nashimwe.
ubwo namaze kugwamo ndebye hasi ndebye hejuru ndangije ndavuga nti nta wundi wandenjya nta nundi wantabara uretse Imana yonyine ntangiye ndasenga ndasenga cyane ubwo ngubwo muri cyo gitondo hari umwana waje aho ngaho mu rugo arangije ambona ndi kujya kuri tuwarete yumva tuwarete iraridutse arangije agira mukecuru ati nyamara mbonye dusaba ajya muri tuwarete ariko tuwarete iraridutse kandi ndumva ari hamasenge ari umasengera hasi cyane ndagira ngo mbatangariza yuko Yesu wacu ajya dutangariza bikemera cyangwa se Imana yacu igituvuganira ibintu bikemera Yesu nashimwe cyane ko byamaze kubaho ngaho ndangije ndavuga nti mana hari amasezerano menshi wampaye hari byinshi wambwiye ndi gusenga ndi mu bufumo ndi mu butayu ndi muri groupe hari byinshi wambwiye none mana nimba wemeye yuko ubuzima bwanjye burangira ahangaha unyiherehere ryiso ryiza nicyo nkwisabiye kuko nabonaga nta yandi mahirwe yo kubaho naba mfite Yesu nashimwe cyane nabwo byarangiriye aho ngaho umwana aragiye abirabivuga narindi kwa nyina senge wa senderi senderi uyu muhanzi mujya mwumva cyangwa se mujya mubona aho niho narindi aho niho naguye muri tuwarete mukecuru yahisaza abantu benshi barabimenya bahita batangariza inzego z'umutekano abayobozi baraza abashinzwe umutekano baraza benshi baritegereza barareba ariko ndagira ngo ngutangarize yuko Imana itagukuyeho amaboko ntakintu waba kandi agira ngo nkubwire ikindi ngo umuntu apfa igihe cye cyageze nuba n'umuntu bamushimuse cyangwa se nubona umuntu ya uzavuga ngo nicyo gihe cye n'uzamuri uhubwo uzamusengere kubera ko azaba ariyo saa izaba yageze nanjye igihe kitaza kuba cyageze nshuti yanjye nari gupfa kiriya gihe Yesu nashimwe cyane ubwo ntabwo byarangiriye aho ngaho hahise abantu bahise haza abantu benshi cyane bashagerageza uburyo bankuramo bashyiramo ziranzego bakoresha bestara na kintu na kimwe gisigeze zitanga bakoresheje ndetse n'imigozi ntiyagira ikintu itanga urangije baritegereza baha amafaranga bano bantu bavidura tuwarete baravuga bati rero ho kugira ngo dupfe tuguye muri tuwarete reka tumureka apfiremo Yesu nashimwe cyane baturage bari bahari bashaka uburyo bankuramo nzego zishinzwe umutekano zari zihari zishaka uburyo zankuramo ariko rata Imana yacize ubwenge cyane muri abo bose nta n'umwe wigeze unkuramo haleluya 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 ndagira ngo nkubwire ngo nkurikiranye ko buriho nago uri ku mugambi w'abantu nanubwo ari ku mbaraga za nanubwo ari ku miryango ikomeye kuko abakomeye icyo gihe bari bahari ariko ntacyo bari bafite cyo gukora Yesu nashimwe cyane nabayeho ngaho ndatusa ngo murumva ko nabwo amasamo saa 11 n'iminota 20 saa 2 n'iminota mwuka rutangiye kugenda uhera kubera ahantu narindi ariko ikintu nshimira Imana gikomeye nuko yandinze kugwa mu mwanda Yesu nashimwe cyane ntago nigeze ngwa mu mwanda byarashokaga ko nari kugeramo nkagwamo ariko ndashima Imana yo mwishuru yuko yandinze kugwa mu mwanda haleluya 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 Yesu nashimwe cyane byabayeho ngaho ndatuza ndiyakira mbwira Imana ngo mana bibuka ushaka ahubwo nibuko njyewe nshaka nkuko utangiye guhera nibwo nagiye kubona mbona haje umuntu Yesu nashimwe cyane ariko uwo muntu ataraza kubera yuko umwuka utangiye kugenda uhera n'umubiri wananiwe naguyemo akaguru ngo nkicariye Yesu nashimwe ngo nkicariye hamanuka nk'ikintu gipima ibiro 20 kirangije kinyikubita mu mugongo haleluya haleluya kimaze kunyikubita mu mugongo n'akaguru nakicariye ndavuga inahari ibyanjye birarangiye ariko ndagira ngo ngutangarize ngo ntagubayeho ku mugambi w'abantu Yesu nashimwe abantu bakwanga bakwemera batakwemera ntagubayeho ku mugambi wabo bayo ku mugambi w'Imana Yesu nashimwe cyane ko byarangiye aho ngaho nabwiye Imana ngo mana pfuye ndi umwana mutoya nakindi nkwisabiye nkwisabiye iherezo ryiza Yesu nashimwe cyane byamaze kurangira nagiye kubona mbona iryo curaburindi nari ndima abantu bo hejuru ntago nabumvaga nabo ntibanyumvaga ahubwo barandebaga hasi akabona ndakantu gato cyane bishoboka kuko
mana nago babashaga kuba bande bashyiragamo amatoroshi nabashe kugeramo bakoresha uburyo bwose bushoboka ngo mba kuvamo ariko ni nago bigeze babishobora ariko ikintu cyose kigira igihe cyose kigira umwanya wacyo haleluya ubyarangiye nagiye kubona mbona marayika w'Imana aransanze Yesu nashimwe cyane marayika w'Imana aransanga ndagira ngo ntangarize abantu batajya bemera ko Imana ibaho Imana ibaho kandi Imana yacu irashoboye kandi Imana yacu nahantu itagukura nanahantu itakugeza Yesu nashimwe bene data nahantu Imana itagukura kandi ntanakuri itakugeza haleluya haleluya ntago byarangiriye aho ngaho naje kubona mbona marayika w'Imana araje aransanga angije arambwira ngeme mwana wanjye humura ntago nagusize wenyine nanubwo nagutereranye rangije amaze ngo niki gitumye uko ku mutima ukagira ubwoba cyane ndangije ndambwira ni mwami ndi guterwa ubwoba nibyo ndi kubona rangije arambwira ngo humura ibi byose no kugira ngo imirimo yanjye izerekanirwe muri wowe Yesu nashimwe cyane Mana yacu irashoboye kandi Imana yacu irahambaye irasezeranye ngasohoza kubera yuko ariyo yambwiye ngo irashaka kugira ngo inyereke kari yindinze Yesu nashimwe cyane nago byarangiye aho ngaho nkiraho nka muri ako kanya marayika w'Imana nayisengera gutya ndongera ndamubura najye ko nambona umusore yaramanutse yansanze muri toilette haleluya haleluya Yesu nashimwe nagiye ko nambona aramanutse ansanze mu buryo yamanutsemo ntago nkuzi n'uburyo yaje ntago nkuzi gusa nagiye kubona mbona ansanzemo ansanga muri toilette arangije arambaza ngo witwa nde ndamubwira ngo nitwa Eme arangije arambwira ngo nje kugukiza ndamaze ni suranyuze uranse arangije arambwira ngo ntago nkuzi ndamaze ni kubara cy'umusore nkawe wifasha ukaza ukemera guhara ubuzima bwawe arangije arambwira ngo nawe wari umuntu Yesu nashimwe cyane haleluya haleluya mwishuri inama iteranye haleluya haleluya haburu wacungura umuntu Emmanuel ati nge ndagiye aho hejuru hari abantu benshi bari bashoboka ariko nta n'umwe nshuti zanjye wari wakahageze harabasirikare harabapolisi ariko ndaje mbatangaze uko Imana akoresheje umusivile Yesu nashimwe haleluya haleluya umungu yitwa Valence wabo ni mu Bugesera yari yibereye mu kazi bisanzwe arangije araza asanga ibyo byabaye maze kuhagera ati se mwabuze ikintu mukora arangije avuga ati ndagiye ati hoye nago tugomba kubura abantu babiri Ndangije avuga ati nge ngomba kugenda nkaje gutabara ura muntu ati wapi ntago bishoboka rangije aramanuka nshuti zanje Yesu nashimwe cyane nababwiye ngo ntago tubayeho ku mugambi w'abantu ubwo tubayeho ku mugambi w'Imana kandi nubona mugenzi wavuye mu mubiri uzamusenye kwera ko igihe kiwe kizaba cyageze Yesu nashimwe cyane haleluya haleluya yo mvuga ibi bintu numva nongeye kugira ishimwe rikomeye cyane mu mutima wanjye ntabwo byarangiriye aho ngaho yaramanutse arangije araza aransanga arambaza ngeme ni karame urumva ubabara hehe kubera yuko akagurune nakicariye igufwa ryacitsemo kabiri nago nari mfite uburyo nakaramburaga shaka warakubikaga shaka ukakajyana iyo shaka haleluya haleluya ndangije ndamubwira nti kintu ndi kubabara cyane nakaguru kuko kavunitse cyane ndetse no mu mugongo nshuti zanjye murumva birumvikana isura yanjye ntago yagaragaraga mu by'ukuri umuntu yari yaje gukiza ntago yari amuzi Yesu nashimwe ntago yari amuzi nanjye kandi sinari muzi kuko yari yaturutse mu Bugesera ntamuzi nanjye atanzi ariko ntago byarangiriye aho ngaho Haleluya haleluya yarambwiye ati ngiye kugukiza nati se urankiza uranzi angije arambwira ngo ngiye kugukiza kandi uraba muzima jambo yambaje ngo ufite kwizera nambwira ngo ndagufite nangije arambwira ngo humura amasengesho wasenze nabwo bayimpfa busa ku mana ndamaze nisura nkuramo gute Yesu nashimwe nangije arambwira ngo wizere Imana gusa uraza kuvamo Nanjye nabwiye Imana ngo Mana shingiye ku byo wavuganye nanjye mfite icyizere ko ngomba kuvamo haleluya haleluya kuntu yankuyemo nanjye ubwanjye ntago nkuzi yafashe imiguha
yafashe imiguha cyangwa se mu kinyarwanda cyacu ibiziriko ibi bya metero arangije abwira hejuru barabimusanira Yesu nashimwe cyane bamaze kwimuhereza arangije arahamagurutse kuko ngiye guhaguruka ntago nari mbishoboye aranyegeka amaze kunyegeka arantangira imiguri cyangwa se ibiziriko bibiri yabicishije mu kaguru kamwe ibindi bibiri abicisha mu kandi kaguru ibindi abicisha mu nda ibindi bibiri abicisha mu maboko ibindi mbyicaramo nk'abana baba bagiye kujya mwiko cyangwa se nago ntabona ukuntu mbivuga kuko iyo mbitekereje nanjye numva birenze ubwenge bwanjye Yesu nashimwe cyane gore byararangiye arangije yazirikiye hano inyuma y'ijosi arangije arambwira ngo ufite kwizera nti ndagufite haleluya haleluya nakomeje kuhera kare mbabwira ngo ntago ubayo ku mugambi w'abantu ubwo ubayo ku mugambi w'Imana Yesu nashimwe mana yacu irashoboye cyane arangije arambwira ngo ngiye kugukuramo yahise abwira hejuru ngo nibazamure haleluya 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 barangije barazamura Imana yacu kunishoboye barazamuye wewe ntago nzi ukuntu yaje kuzamuka nageze hejuru muri metero nka 18 numva yamiguhe itangiye gukaka ndavuga ni noneho karabaye ariko turi hasi yari yambwengeme nimba Imana ibona yuko uri bupfe sinzamenya iherezo ryawe cyangwa se ngiye nkapfa ntuzamenya iherezo ryanjye twese twijyane kuko n'ubundi nemeye kwitanga Yesu nashimwe cyane Ijuru hari Imana kandi hari Imana igisezanye gasoza kubera yuko yari yambwe ngirashaka kunyereka kari indinzi Yesu nashimwe cyane nago byarangiriye aho ngaho ikintu cyantunguye cyane nkumva nejejwe n'Imana mutima wanjye narazamutse nyimaze kugera ngo numvise bikatse byabindi byo twari turo cyase byane twari turegamyaho byahise byidumbura mu mwanda haleluya haleluya Jese byidumbura mu mwanda nibuka ko Valence yambwiye ngo aho kugira ngo apfe sinzamenya iherezo ryiwe mana twese yatwijyanira shuti yanjye umuntu nakwitangira nawe uzaharanire kumwitangira mu gihe bishobotse Yesu nashimwe narabwiye ni nanjye ni mundakure musangayo arangije arambwira ngo emeho mura ndacyariho Yesu nashimwe byabindi twa byese byidumbura mu mwanda umwanda ujya hejuru Imana irashoboye cyangwa ntago ishoboye haleluya haleluya nago byarangiye aho ngaho namajije kugera hejuru mu by'ukuri sura ntago yagaragaraga kubera umusenyi kubera amaraso Valence nawe arazamuka amaze kugera muri metero 18 igisima cyahise kimanuka kandi murumva yagendaga hagati afata hirya no hino ageze muri izo metero cyo gisima kiramanuka nawe cyakamufashe ngo kimusubize hasi arangije arakwepa ku ruhande gica hirya ku ruhande mu by'ukuri nabo tuvugana afite indodo Yesu nashimwe cyane ariko nayerekana imbwa ngo ntago ubaye ku mugambi w'abantu ahubwo ubaye ku mugambi w'Imana nabwiye ngo abakomeye bari bahari ndetse n'aboroheje bari bahari ariko nabwo bari bafite icyo gukora Yesu nashimwe cyane nabwo byarangiraho ngaho nageze hejuru bashaka guhita banjyana kunkora amasuku ndabwira ntabwo bishoboka nabwo nshobora kugenda Valence ataragera hano hantu Yesu nashimwe haleluya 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 Valence yamaze kuhagera gusa ikintu nari namusabye nari namubwiye ni Valence ndagusabye iminsi itatu nizashire utaraza kundeba kwa muganga cyangwa se nizashire utaraza kunsura kwa muganga Yesu nashimwe cyane rangije arambwira ati yego ndabikwemereye mu by'ukuri aho hantu ntago yarahazi bankuye aho ngaho bajya kunkorera amasuku nubwo amasuku kuyamaramo ntabwo byari gukunda kuko umusenyi wari mwinshi itaka ryari ryinshi byivanze n'amaraso nshuti z'umusaraba byari bigoye ndagira ngo nkutangarize cyangwa se ntangarize abantu ngo muntu wiratana umubiri cyangwa se muntu ushyira umubiri isaha n'umunota waguhinduka Yesu nashimwe cyane Haleluya, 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 haleluya.
ubwo rero ndashima Imana mu byukuri nago byarangiraho ngaho bahise banjyana kuri Santé de Santé Nyabitare ambulance atenda koza bampa ubufasha ariko ndagira ngo mbabwire ngo byari bigoye ni ibintu byari bigoye cyane banjyana kireye kwa muganga mvuge ni hari ibyanjye birarangiye Yesu nashimwe haleluya haleluya nago byarangiraho ngaho Jamaze kugenda gutyo ndangije ndavuga ni Imana nta kindi nkusabye ubwo ngeze aha ngaho uzanyihera iherezo ryiza byari bigezaho nangiye kugenda mzimba umubiri umbana munini cyane ndetse ntangira kumva karibwo nababaye mu byukuri mu mugongo ibisima bye bifashe birakye bakenga se birakatagura ari inyama ziri kujejeta amaso yase ziri kujenga amazi Yesu nashimwe cyane igufwa ryari byacitsemo kabiri cyari ibintu bigoye cyane maze kugera kwa muganga satani yakuburiye hamwe agutegera handi nagaraho byarangiriye namaze kugera kwa muganga umunsi wa mbere ucaho umunsi wa kabiri haleluya haleluya nje nari namaze kwiheba mbona yuko akaguru bagomba kugacaho ariko muri nge nkumva ijambo ari kumbwira ngo humura mwana wanjye ari cyo nakuvuzeho mita nibuka yuko marayika yegeze kumbwira yuko ari ukugira ngo imirimo yiwe yerekanirwe muri nke Yesu nashimwe cyane naratujije maze gutuza ndangije ndiyakira mu by'ukuri icya mbere ndashima Imana ko andinze kujya muri bomboni ntago bigeze banyongerera umwuka icya kabiri ndashima Imana ku bwenge bwanjye guhera kuri uwo munsi bwari buzima buri gukora ntago nigeze mpungabana ibyo ndabishimira Imana hari abantu benshi bajya ahora n'impanuka nk'izo ngizo hanyuma bakahungabana mutwe ariko nge ndashima Imana ko ntigeze mpungabana mu mutwe Yesu nashimwe cyane nago byarangiraho ngaho nyuma y'icyumweru n'iminsi nkine haleluya haleluya muntu yarangiye muri yange murira mata maze kunge muri mata arangije yanyandurizamo Yesu nashimwe maze kuyanyandurizamo ndavuga ni Imana kuba ndiho ni ku mugambi wa nimba yemeye ko mva mu mubiri nabyo nta kibazo narabyakiriye ndangije baransengera maze kunsengera bica hasi ndongera mba muzima Yesu nashimwe cyane ubundi muzima abantu bari kunkurikirana cyangwa se abantu bazumva ubuhamya buzabakomeze haleluya haleluya reka nsozereze kuri iri jambo Yesu nashimwe cyane nsozereza ku ijambo riri muri Yeremiya igice cya mbere murongo waho wa kane Yesu nashimwe cyane hariho amagambo avuga ngo wanahamagaye haleluya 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 Yesu nashimwe cyane amen ndagira ngo aya magambo nawe uzayakurikirane kandi azagufashe cyane Yeremiya igice cya mbere guhera ku murongo waho wa kane guhera ku murongo waho wa kane nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko kandi nakwejeje kadusubiremo nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko kandi nakwejeje utaravuka gushyiraho ku muhanuzi hanurira amahanga nuko ndavuga nti yamureka nyagasani Yehova dore sinzi kuvuga ndi umwana ariko Uwiteka arambwira ati wivuga uti ndi umwana kuko abo nzagutumaho bose uzabasanga kandi icyo nzagutumaho nicyo uzavuga amina Yesu nashimwe cyane aya ni amagambo Uwiteka yampaye igihe nari ndi muri tuwarete ni amagambo menshi yampaye ariko ndagira ngo aya magambo nawe azagufashe azagukomeze mu ndambara uzaba uri kurwana nazo cyangwa se mu rugamba runaka uzaba uri kurwana narwo aya magambo azakubere inkingi Yesu nashimwe cyane
reka mbe nsubikiyanga kuvuga imana ntabwo bizarangira nzayivuga impamvu mvuza ya magambo ni kunumaho nago nzatenya kuza kukubwira cyase naho izanuma hose nzagenda nyivuga kuko ngiyewe ntago nayumvanya abandi ahubwo ni imana yansanze ni imana yanyigeretse nago nayumvanya abandi murakoze ndabashimiye imana nibaho umugisha reka dusenge imana kubwira ijambo Mana ishoboye byose Imana Eliya Imana Saduraka Meshake Bedenego Imana ya Daniel Imana Eliya ndagushimye kuri umukozi w'umuhanga ngushimye kujya neza kwawe no kwinda no gutabara kwawe gukomeye ndagushimye ko imigambi yawe ari myiza kuri twebwe ndagushimye ko imigambi yawe ari myiza ku banyarwanda Mana ndagushimye ko imigambi yawe ari myiza ku isi hose ndagushimye yuko mwami Imana nyiringabo ijambo ryawe urikurikirana ukarikurikirana nibe cyangwa se ukarinda umuntu kubera yuko ari bari wowe wamuremye ndagushimye ko waturinze ndagushimye ko arinze abantu bose bankurikiye ndagushimye ko nanjye ubwanjye wandinze ndagushimye ko wanyongeye iminsi yo kubaho no kurama ku isi data ndabigushimiye warakoze wagize neza data nyiringabo imana ndabigushimiye aya magambo nyemera ashinga imitima muri ubu bwoko kandi ababera inkingi rwose urakoze kuko byumvise kandi mwami imana nyiringabo sengeye nabandi bameze nkanje sengeye nabandi barwayi babaye mu bitaro bagirire neza kandi uwiteka imana ubaye ikizere cyo konka icyo amaye kandi bakure kugisasira nabo bazazi bavuga imana nkuko nanjye ndi kuvuga urakoze kuko byumvise kandi urakoze yuko wakiye amashimwe yanjye kandi urakoze yuko mvise gusenga no kwinginga kwanjye byose mbigusabye mbyizeye kugiye kubikora kandi kubyumvise mu izina rya data twese n'iryo umwana n'iryo umwuka wera amina